Haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana tugiye kuganira uyu munsi nibijanye n'ubuntu bw'Imana. Paulo yandikiye abikorinto ba kabiri gice ca 12 umurongo wa 9 yababwiye amagambo meza. Ubuntu bwanje buraguhagije kuko aho intege nke ziri ariho imbaraga zanje zuzura. Ico uyu murongo Paulo yandikiye abikorinto utubwira muri iki gice ca 12 abakorinto ba kabiri murongo wa 9 usobanura Imana yasezeranyije intumwa Paulo ko yari kumuha imbaraga zari kumufasha kwihanganira ibigeragezo yari guhura nabyo kandi akagira ico ageraho nubwo haraho ubushobozi bwe bwagarukiraga. Muri ubuzima turimo bwa buri munsi tutayobowe n'Imana twayoba, ariko ubuntu bwayo ni bwiza, buratuyobora, buradufasha, bukatwereka umurongo mwiza tugenderamo nk'abantu b'Imana. Nubwo turwana n'isi, tukarwana n'umubiri na Satani, ariko ubuntu bwayo ntabwo bwigera busaza, buhora ari buzima kuko ubuntu bwa Yesu burimo urukundo, burimo umunezero, burimo ibyishimo. Paulo yongeye kwandikira abikorinto ba kabiri gice ca 9 umurongo wa 14. Ubwo ubuntu bw'Imana burushijeho kuba muri mwe, nico gituma babasabira no kubakunda cyane. Ababwira yuko ubu buntu bw'Imana abwira abikorinto ati barabasabira ariko baranabakunda cyane. Yabwiraga bene se mu gihe yandikaga urwandiko, yumva yuko abamenye Yesu abera abo Paulo yavugaga bakundaga aba bantu b'Ikorinto, babifuriza urukundo n'umugisha. Paulo yandikira Tito mu gice ca 2 umurongo wa 11 kugeza 15, kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'ibyisi, bukatwigisha kuja twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe ca none dutegereje ibyiringiro by'umugisha, ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza watwitangiriye kugira ngo aducungure mu bugome bwose kandi yuhagirire abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite bugira ishaka ry'imirimo myiza. Uje uvuga ibyo kandi ubibahugure, ubahana nk'ufite ubutware bwose. Bene data, nukuri reka ubuntu bw'Imana butwuzure, ariko ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye mba uko ndi, kandi ubuntu bwayo nahawe tibwabaye ubw'ubusa, ahubwo nakoze imirimo myinshi iruta iya bose, nyamara sinje ahubwo n'ubuntu bw'Imana buri kumwe nanjye. Ahangaha Paulo yavugaga yuko imirimo yakoze yose, yandika ziriya ndandiko zose n'imirimo yindi yakoraga yose, yerekanaga yuko atari we wabikoraga, ahubwo bwa buntu bw'Imana aribwo bwamushobozaga, kuko we yari umunyantege nkeya, we nta mbaraga yari afite, nta bushobozi yari afite, nta na kimwe yitwazaga cyamurengera, ariko ubuntu bw'Imana yavugaga ahangaha muri Bakorinto ba mbere gice ca 15 umurongo wa 9 yavugaga yuko ariko nyamara sinjye ahubwo n'ubuntu bw'Imana buri kumwe nanjye. Yerekanaga yuko ubuntu bw'Imana aribwo buri kumufasha. Imana nyiribambe n'imbabazi itanga Yesu Kristo umwana wayo ngo acungure ikiremwa muntu akivane mu rupfu, kandi yerekana inzira igana ku buzima bw'iteka. Ubwo nibwo buntu bugeretse ku bundi. Haleluya. Yesu yaje kudupfira, apfira ikiremwa muntu, apfira abantu. Twebwe turi human being, twarahindagurikaga, ntabwo byari bimeze neza, ariko ubuntu bwa Yesu buraza. Yesu yemera kwitanga aza kudupfira, kuko Imana yakunze abari mu isi. Niyo magambo meza, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Muri Yohana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice ca 3 umurongo wa 16. Aya ni amagambo meza. Imana ntiyahaye umwana wayo bamwe ngo
abandi bareke. Oya, Imana ntabwo yahaye abazungu cyangwa abirabura cyangwa abanyaziya cyangwa abanyayuropu, oya, cyangwa abanyamerika gusa. Oya, Imana yahaye abantu bose uyu mwana wayo Yesu Kristo kugira ngo aze kubacungura. Yamuhaye abantu bose, ubwo nibwo buntu. Mu buntu bw'Imana hari ibyo twahawe birimo urukundo rw'Imana, imbabazi n'imiterere y'ubumana. Mu Cyongereza bavuga good character, ariko birasaba kubyakira. Kwizera niyo maboko yakira imigisha tubonera muri Yesu Kristo. Kwizera kuzanwa no kumva, ariko kugaragazwa no kumvira ubuntu kibiduha uburenganzira bwo kuguma mu byaha. Ibyo twahawe bifite igiciro cyinshi kandi bisaba imbaraga no kwigengesera ngo tubirinde. Amahirwe akomeye nuko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Haleluya. Umwuka wera tibihagije kwakira ubuntu bw'Imana gusa, kwakira bijana no gusa nabwo, kandi nawe ukagira ubuntu. Usa n'ubwo buntu ariko nawe ukagira ubuntu. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo twaherewe ubuntu, tugomba gutangira ubundi. Mugire wa mutima wari muri Kristo, mubabarira abandi nk'uko mwababariwe. Mugirire neza bose, byose biratwibutsa kugira ubuntu. Niba ubirimo ubibemo neza, kandi ufungurire umutima wawe kwigishwa aho gukerensa ubuntu bw'Imana, witwara uko wishakiye. Niba utarabijamo, gira vuba ufate umwanzuro, kuko amahirwe ahari ntituzi umunsi cyangwa igihe arangirira. Reka kubaho wibwira ko ufite ejo kandi utafitiye gihamya. Imana ibagirire neza, kandi ubuntu bw'Imana bukomeze kubuzura, kandi ubuntu bw'Imana bukomeze kubagota. Iri jambo ni ry'Imana yampaye rigufashe, nanjye rimfashe. Wowe uzaryumva n'uryumvise uyu munsi, reka yongerere kubake, kandi rigira ari gukora naho rigushira, ariko ubuntu bw'Imana bukuzure. Wakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Amen.